Hari umugizi wa nabi wacuruzaga ibiyobyabwenge wari warigize akaraha kajyahe. వాడి చుట్టూ four layers security. Uwo mugabo yari arinzwe cyane, wacaga ku marembo agera kuri ane kugira ngo umugereho, n'abarinzi bagera kuri bariyeri zigera muri enye kugira ngo umugereho. Bullet proof. Inzu ye yose yari anti-balles. బతకలేదు. Ariko Ego yaramurashe, Ego yaramurashe, aramwica, yaramurashe. Ubonye isasu ahantu yaricishije Ego, ngo nta hantu isasu rye ritagera. Second కి twelve rounds తిరిగి Yaramurashe, రెక్కలు amurasira చంపాడు. Muri fan isohora umwuka mubi iba yikaraga cyane, ariko isasu rye ricamo ibintu bitashoboka. Drug తీసుకుంటే ఎవరికైనా సరే. Uriya mugabo akazi aragakora atitaye aho waba uri hose. He's out of your range. Ararenze. Mexican most wanted mafia don Bob Pascal. Nanone ndashaka kumenya ibyerekeranye n'umugizi wa nabi wiciye mu Burayi witwaga ngo Bob Pascal wo muri Mexico, Puchipoint. wahigwaga cyane, wacuruzaga ibiyobyabwenge. Haribabu. Papa we. Pedro Pascal.